Inzara muri iyi minsi iragira gutya igabye. Basi uriya mumbwirire, uriya wenda namutereta, ibyo nanamutera neza. Uramuvugisha? Mubwira agaruke wumve. Ntabwo uraba nka wa wundi. Reka reka, makanyaga ntabwo ndi ikiremba. Uretse atarangiye. Agarutse koko mwa. Ntangiye kugira ubwoba. Muri mwebwe ninde umamagaye? Ayaya, eh. Muri mwebwe ninde umamagaye? Ushatse mwanya na sibwa mwe, muri mwebwe ninde umamagaye? Ushatse kumbwira ko ari igihe kigoye ego? Dore ni uyu nguyu uguhamagaye. Mwajya. Ariko se mukoye nawe ubundi ucakiriye. Mujye muvuga ibintu mwabanje gutekereza. Ntabwo ndi kukubwira se kandi uyu uguhamagaye. Ah, sha, umva urimbwa gusa. Umukobwa. Ese ko muguhamagare wowe ntunamuvuge? Ubu se iyo namubaza ngo mwarariye iki wenda? Wese gutya bivuze nuko atari wowe utamushaka. Uriya mukobwa ni inshinzi, ubonye ibintu akoze. Ndakubabanya ntumbonye. Kugenda. Nawe uzibara mu yandi magabo. Kugenda urembwa mana we. Numvise akantu, inshinzi ninde? Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Inshinzi ninde? Kandi uburambaza iki? Ugiye he? Mugenzi wawe mwari muri kumwe agiye? Nese ubu ntawe ubonye ko agiye? Nta kuntu wambwira ngo urambutse ngo ndi inshinzi. Ntawe ari njyewe ubivuze. Garuka hano, garuka hano.